ugiye kwanga ngo turumura mu bana yake nese ubwo bose turumubwira ngo bose araduhitana ikapana tumushaka tuyeva tumushaka turakora cyane nange cyanga tureko turi bumubone no tureko tumujyana kuko bose araduhitana kuko ntabwo twamukira Nyina twadupfike kano kanya ntazi yo wiri ubona umuntu ari gupfa subona hano cyane nishe musuri kwicwa niki pero kwigurira icupa rya n'umuntu sasa ninjye abana ari kubujeje icupa kuza kuriba mukembagura imitungo y'umuntu yamara kwiyemara n'ibyo wanjye utazana mu muntu aryo umuntu ari tumaze yawe si yawe tumaze ni warana ese harya kankubaza urugo urimo wararwubatse Akana nzingano zawe. Inshingano zo gukora urwo ngiye nyine. Yesu wanjye. Siko mvuge ngo. Ahubwo siko kuvuga nta n'isoni. Use mvuga ngo iki? Ngo ngurumiwe. Nose ubundi yamitungo nimba yashize. Ubundi ubungu kwashize ubungu turahari kisa nimugorobara. Wajya gukora amaboko ufite. Umwe yavuye wacu ndya ariko. Ntabwo byabizana. Navuye wacu ndya cyo ni cyambere. Ngiye kumbwira ngo njye kwishaka rero nzicara kandi uzayiza. Ariko wibuke yuko na hano ukihagera baryaga gatatu ku munsi. N'ubu ngubu ntabirya nuko ntabihari. Byabonetse? Ntabirya. Ntabyo nyine. Ntabirya. Ahubwo ibyo kubishaka n'abana badasanga. Agagiye kwishaka. Bacitse amaboko. Iki? Gusura guseka. Emwe ubwo. Kwanika gusigana n'usoni. Emwe ariko nanjye ko baraguye. Kugira umugabo nkawe. Kugira umugore nkawe. Ahubwo ndumva bitoroshye. Ahubwo se ubundi aho yivuye bakunda. Oya yivuye bakunda. No gushaka umugore umeze nkawe. Oya yivuye bakundumye. Genda wabwiye ntabwo wansanze. Ngiye kukutisha amaboko. Ni wowe. Harundi se. Ariko mu rugaho ubwo narashatse, ntabwo nashatse. Nari inshinga zakunaniye. Zize utakora. Inshingano z'umugabo ni uguhaha umugore akarya. Jewe sinzi ko mubwire ko mbona dutunyura mukobwa tukamubura ntago azatwishyura kuko nimba twari twamubwiye ko ari butwishyure ngubu nta gake twishyura ibyo byo kutwishyura se bibabaje nko ari bukunyuzemo isaha bashaka ubo imeze biti by'akazi ko boss igikorwa kiriko urebe cyo uko byumva watudohorera wenda none aha sibyo gusa ariko n'amafaranga yo kutwishyura akadushirira muri byaga ibintu byabaye jewe nari mpari ariko yagiye kwihagarika nsanga umuntu yagiye boss niwe n'ubura ati nge uratubabarira kuko ibintu byabaye nge nagiye kwihagarika nsanga uyu mugenzi wanjye yagiye ibintu byabaye no kutudohorera kuko ibintu bya ntawe bizongera bose kudohora mwaba muzi ariko amafaranga ntakaje kuri uyu muzimu bose tubabarire muzagishura se tugamiri ejo mu gitondo subuye muzigo tuzatwaho bose n'ukuri kw'Imana shyiramo imiyaga pe ndababaye ariko mbe ndababaye tubabarire ntabwo tuzongera ibintu byibaye none aha birangirira aha ntabwo bizasubira nibyongera basuzatunyuza isasu mu mutwe ariko ibi bibaye basubyiye ngo bose bahaye isaha imwe mubonye ni muzimu bitari ibyo mwese ndabarira umwe watweretse ejo bundi hari umwe waturangiye shaka
usa nabi. Emwe ntiwashatse dore umwana ndashonje ndashonje usanga niyo ndi kumesa naho natekeye sina batete genda ubaza Ko numva icyavuga ko umwana mushaka ni. siko ntazi Fasha yatanze nakwivure. Utabishatse siko mwese bari bamwe amaboko wari. Sera yatanze atanze rasiyo Wowe ntago wakorera ngo hayo. kwase kuri Nangarika amabere ngo tuka. emwe ndicara rwose ndicaza amabuna abiri Nze nazira kamambiri za misi y'inyegereza hano. emwe naziza nimwe mwese muri bane Shaka nawe gashaka nawe. harya weho ngo ngwiki Ndikubwira ngo wa muzigo wari waturangiye w'ubushize tutari twazinyura waducitse basi tubabaretse yo kuzana uriya no kutwishyura noneho nushaka kuburetse kutwishyura uzatwishyura ko twavuze ariko ibintu biri kugira kukongoza nibyo bisatsi byawe bikuri hejuru bose ni ukuri kw'Imana ndohorera ngewe nshyiramo imiyaga noneho ejo nje nzamuzana asha rero wewe bigango urananiye bose biranaye byakuba hari biranaye byakuba uretse ko umuzigo waducitse jya ujyana agashashe unyaremo ariko se wowe urukundo umuntu w'umugabo yanyara mu gasha bitari ibyo uzambona kano kazi ntabwo mwaje koga ariko ntabwo wabwira umuntu w'umugabo ngo nyare mu gasha mumaze kubyimba mbahaye amasaha 2 oya nako isaha imwe irahagije bose nta bose ngewe kubera iyo mpamvu ngiye kujya ngerana agacupa noneho umuzigo ntabwo uzongera kuncika nukuri nuwongera kuncika njye uzancikika icyo cyo ndakikurahiriye ntabwo bizongera gusa ko nizere ko ubu ngubu mubabari nzabakona ubutaha bose nimbikora uzampure muri mwe basi bose natwe ntabwo twatuma dukora ahubwo twebwe iyo saha uduhaye tugiye kugenda tukurebera umuzigo wawe saha irajya gushira twawukugejeho bose ariko ikinkoni zabo mwese muburi yego bose kandi tubabarire ntabwo tubabarire nta n'inkoko yembwe ni nkawe gaju Ariko mada waranshatse cyangwa naragushaka nta n'isoni ugira maze nimbaza harimo n'umwe muri iyi nzu ni iz'abaturanyi none ni nkawe gaju ariko urantangaje Mandange fresh. Thank you. bose agiye kuza akaza kumutegereza ntabwo se maso ntabwo ducika Hamagara boss bose hamagara ntari bose
Allo? Salama boss. Yego. Wa muzigo ariko twari twawuzanye. Sawa. Bose sakubwira. Bose ngara. Araje. Hari muzigo arusanga. ye